inshuti bakunzi b'Umutahira TV, reka nongere mbaramutse kandi mbifurize amahoro y'Imana aho muherereye hose ku isi. Kuri uyu munota rero ndashaka ko tuganira ku bintu bigendanye na cryptocurrency zitandukanye, ariko izo tugiye kuvugaho nonaha ni iyi bita CPN network. Hanyuma kumenya CPN network imikorere yayo n'imikoresherezwe yayo bituma umenya ubuhangange cyangwa se ubudahangarwa bwa Pi network. Rero twebwe abantu benshi bakoresha iyi Pi network, abaturage benshi dukoresha Pi network, kenshi na kenshi Pi network usanga yaratwaye umutima abantu benshi ku buryo akenshi usanga badashaka no gukoresha izindi cryptocurrency. Ibyo ngibyo rwose ndabashyigikira, ndanabemera. Icyo gitekerezo cyanyu kuri mwe ndacyemera 50%, kubera yuko gukoresha cryptocurrency udasanzwe uzisobanukiwe biragucanga, bikakunaniza, bigatuma ushobora kwisanga wakoze ibintu bikuvuna kandi bitari bukugirire umumaro, kubera ko wenda utagenda usobanukirwa buri kimwe cyose. Pi network rero yo ikunze gukurikirwa n'abantu benshi cyane bagiye babimenyeshwa n'abandi, ariko kenshi na kenshi iyi Pi network akenshi igenda ikorwa n'abantu bagiye bakora izindi mining z'izindi cryptocurrency. Rero tujye kuganira kuri CPN network, hanyuma turebe uko ikora, turebe KYC yayo uko ikora, ndetse turebe n'ama rewards cyangwa se ama bonus bagenda batanga kuri iyi CPN network. Hanyuma ibyo byose nitumara kubona tukabona uko bigenda bikorwa, turahita tumenya cyangwa se tubona ubudahangarwa bwa Pi network dukurikije uko iyi cryptocurrency ikora ubwayo. Reka tuyifungure CPN network. CPN network ku bantu batayizi, dore app yayo ni iyi ngiyi, niyo app ikoresha iyi CPN. CPN rero kugira ngo tuyifungure turakanda kuri iyi application, ariko wowe utarafungura CPN network kugira ngo uyifungure, ufungure account yayo ya Pi network, ushobora kuza kugukubita link yayo, ariko ugakoresha invitation code yanjye. Nk'uko muri Pi network harimo ama invitation code, ugiye kwinjira ukoresha invitation code, n'ubundi muri iyi CPN ugiye kwinjira ufungura account ukoresha invitation code y'umuntu kugira ngo utangirane n'ubundi icyo ugomba gutangirana. Reka rero tuyifungure hanyuma turebe aho itujyana. Reka dufungure CPN, hanyuma mbere na mbere ubundi bibanza kurudinga bikaza kukugeza ahangaha, ariko urabona ko aka kanya duhise tugera ahangaha. Hanyuma rero kuri uyu munota urabonaho ibintu bigiye bitandukanye ahangaha. Ahangaha rero tugiye kurebera ibikorwa cyangwa se uko iyi account ya CPN ikoreshwa. Iyi account ya CPN ikoreshwa mu buryo bugiye butandukanye, ariko kuri uyu munota tugiye kureba ahangaha tumenye ngo CPN ikoreshwa gute. CPN iyo umaze kuyifungura, umaze gufungura account yayo, nyuma y'iminsi 5 udasiba kumininga, iminsi 5 ikurikiranye, uba wemerewe gukora KYC. Iyo ugiye gukora KYC ya CPN, aho ushobora kunyura, ushobora kwinyurira kuri utu turongo dutatu nk'uko muri Pi network bijya bigenda. Kumenya gukoresha cryptocurrency imwe bishobora gutuma umenya no gukoresha indi cryptocurrency, kuko zose zifite ibintu bizigenda zisa naho zenda guhuriraho. Ariko iyi CPN iyo unyuze hariya, reka tuhinjirire hanyuma turebe uko umuntu akora KYC. Urabona yuko jewe ahangaha kuri ino etape ya KYC, urabona ko ngewe yabaye verified. Niba yabaye verified ni ukuvuga yuko ubwo bivuze ko KYC nayikoze hanyuma nkayipasa. Iyi KYC ya CPN yo ukuntu ikorwa nta birenze, nta bigoye, nta bintu byinshi cyane rwose, nta nibwo bakobaza ibintu byinshi cyane. Umuntu wese yabasha kwikorera iyi
KYC ya CPN. Niba umaze iminsi 5 ufunguye CPN, uraza nawe unyura ahangaha uhite unyura kuri ino KYC. Nugera kuri KYC ugafungura, bakagushyiramo uburyo bwo kwifotora. Ibintu bagusaba ni ibintu bibiri byonyine. Numara kuhagera uraza kubona ka kaziga ushyiramo isura yawe, hanyuma numara gushyira muri ako kaziga isura yawe, barakubwira nyine ko ugomba gufata iyo foto take hasi hariya, urahita ukoramo kugira ngo iyo foto uyifate. Numara gufata iyo foto ntabwo bihita birangira, ahubwo ikihita gikurikiraho bahita bakubwira ngo smiling, umwenyure. Numara kumwenyura uhite wongera nanone ukore kuri take, uhite ufata iyo foto urimo kumwenyura, hanyuma ukongera ugakora kuri submit. Na mbere iyo umaze gufata ya foto ya mbere utaramwenyura, ukora kuri submit. Iyo umaze gukora kuri submit bahita bakuzana aho ngaho bakubwira smile, ugasmilinga. Amara gusmilinga ugakora kuri hariya nyine ukoraho kuri take photo, iyo foto nayo ugahita uyifata, ibintu bigahita birangira. CPN ukaba ukoze KYC yayo rwose, nta bindi bintu by'amaprotokole menshi, amazina n'ibindi bintu byinshi cyane. Bivuze ko iyo ubonye KYC ikozwe kuri uru rwego, bihita bikwereka ubuhangange bwa Pi Network, kubera iriya KYC ya Pi Network uburyo ikorwa. KYC ya Pi Network mwabonye uburyo ikorwa. Kugeza ubu ngubu umuntu akora KYC ya Pi Network amaze kumayininga inshuro 30 adasiba, nibwo bashobora kuguha uburenganzira bwo gukora KYC. Iyo umaze gufungura KYC ya Pi Network, mwabonye ibintu byose ugenda wuzuza kugeza ubwo bagusaba ama email, ama nimero y'irangamuntu, irangamuntu, aho utuye n'ibindi byinshi cyane ugenda wuzuza byose, ukagomba kuba ubyuza byose uko byakabaye. Ariko muri CPN nta kindi kintu na kimwe wakubaza usibye kukubaza iyi foto yonyine, ubundi KYC yawe igahita iba verify. Hari rero n'izindi cryptocurrency zigiye zitandukanye zidafite uburyo zubatse ubona ko ziteye ubwoba, oya, ahubwo iyi Pi Network yo ubona ko uburyo yubatse rwose irakaze bya hatari. Iyi KYC ya CPN iyo ugiye kuyikora nta handi hantu winjirira usibye muri CPN n'ubundi. Mu gihe KYC ya Pi Network iyo ugiye kuyikora uca muri Pi browser, aho urebera amasystem menshi n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye. Hanyuma rero ahangaha ikindi kintu ushobora kuhabonera na reward cyangwa se amabonasi agiye atandukanye. Muri aya mabonasi ushobora kureba urugero nko kuri aka kantu ko hasi kariho ino notification. Iyi notification ibikwereka ko hari reward ugomba gukorera cyangwa se claim, niba ari uguclaiminga ugaclaiminga kugira ngo iyo reward reka tuhinjire turebe icyo gikorwa bashaka kutwereka uko kiba kimeze. Twahagiye, nimba tugeze ahangaha urabona ko ahangaho aya ma reward yose nagiye nyakora ndaclaiminga kugira ngo bashyireho utu tuntu tw'utuvi ureba, utu tuntu tw'utuvi ureba. Ubwo ni ukuvuga yuko uba waramaze kubikora hanyuma bigakunda kugira ngo ubone utu tuntu tw'utuvi. Ni ukuvuga ngo icyo gihe aya mariwadi uba waramaze kuyinjiza yose uko angana iyo wamaze kubikora gutya. Hanyuma rero ubwo ikiba gikurikiyeho ni ukuvuga ko ahangaha hari ahandi hantu ushobora gushakira amariwadi. Urabona ko niyo hejuru byabaye sawa, ariko reka tunyure ahangaha hanyuma turebe. Turangiza turaza kunyura n'ahangaha kuko ubwo ngubwo aha turiho ni ahangaha. Niba ari ahangaha urabona ko hose hari v ziriya za green. Hanyuma ahangaha tugiye kuhinjira turebe, turangiza tugifite umwanya turanyura n'ahangaha. Ntabwo mbashaka gutanga ibi video bifite iminota myinshi kugira ngo abantu batarambirwa. Reka twinjirire hariya nari nkweretse hanyuma turebe ibirimo. Turahinjiriye, urabona yuko dufite ahantu hari tugomba gukoraho kugira ngo tu verifying ntuze izi reward zirimo nyine. Ahangaha niho tugiye gukora kugira ngo turebe uko bikorwa. Ahangaha rero nituhakora
turahita tubona uko bikorwa. Reka tuhakore turebe uko ziriya reward utu tuntu nyine 10 n'ibere masipeni ukuntu tuyabona. Dukozeho mwabibonye duhita tugera ahangaha handitse enter keyword shown in video. Turinjirira ahangaha kuri aka kantu ko hejuru. Nitumara kwinjira kuri kariya kantu ko hejuru, hanyuma turahita tugera kuri YouTube channel ya CPN, niho tugiye kwinjirira. Reka twinjirire hariya hantu hahite hatujyana kuri YouTube channel ya CPN. Tugera kuri YouTube channel ya CPN, turahita nyine twinjirira ahangaha ngira ngo. Hey everyone, have you ever wondered about the potential of blockchain? We hear all about its trillions of dollars in market value, but let's be real, what's it actually used for? For most people, it's just a way to make money, but here's the catch. It's like a zero-sum game. The value only goes up when new money comes in. We believe in the future of blockchain, but let's be honest, isn't it full of scams, speculation, and hype? But what if we could change that? What if we could make blockchain sustainable, transparent, and beneficial for everyone involved? At CPN Network. Reka wenda twinjirire hano muri komenti turebe ko hari uwigeze akomantinga kuri aya magambo bagenda bavuga hariya hejuru, akaba yadusobanuriye ijambo rimwe mu yo dushobora gukoresha. Reka turebe wenda iri no gushakisha, ntago umuntu aba yareka bisobanukirwa neza, umuntu aba ari mu gusura ngo arebe uko bimeze, n'abandi nabo bagerageze gukora ibyo bakora. Reka dushyiremo wenda iri jambo ryanditse ngo change the like, turebe ko hari icyo ryatumarira. Change the like, reka turishyiremo turebe ko hari ikintu riza kuza kutumarira. Ariko akenshi utega amatwi cyangwa se ukareba ibyo kiriya gitente kikubwira muri ayo magambo amwe mu yo bavuga, niyo ushobora gukora bigakunda. Aha rero aratubwira ko uyu watanze iki gitekerezo aratwereka ko iyi keyword ishobora gukora. Reka dushyiremo change the like, hanyuma turebe ko biza kuza gukunda. Change the like, turebe ko biza kuza gukunda. Ni ukuvuga ngo icyo gihe duhita ko tuyandika ahangaha, hanyuma tukareba ko bikunda. Simbizi, reka tubanze tugerageze. Change, turebe change ni gute harya, ni change like. Tugerageze turebe ko bidukundira, nibitadukundira turongera dushakishe, ntacyo biraba bidutwaye. Change the like, hanyuma ugahita ukanda kuri verify hano hasi ukareba ko bikunda. Ahangaha urabona ko rwose ririya jambo baduhaye niryo ryari ryo nyine, niryo rya nyaryo. Hanyuma ubwo icyo tuba tugiye gukora kindi ni uguhita duclaiminga hano kuri ino claim, niko ariya mariwadi bagenda bayabona muri CPN. Hanyuma tugiye gukanda kuri iyi claim turebe igikurikiraho. Kanda kuri claim, dukanze kuri claim bihise rwose bikunda. Buriya ziriya CPN, niba ari CPN turazibonye. Hanyuma ugahita wisubirira kuri dashboard ya CPN ukajya kureba uko ibintu byihagarariye rwose. Hanyuma duhise dusubira kuri dashboard ya CPN turebe ko ririya turi word twacu tumaze gukorera hariya hantu tumaze kutubona. Urabona mu minsi mikeya nari maze mfunguye CPN, urabona yuko rwose turi wadi twizira ahangaha hejuru. Urabona ko twamaze kwitereraho. Hanyuma ahangaha urabona ni ngewe n'uwo ninjije, hanyuma n'uwanyinjije, oya n'uwanyinjije ni gutera ninjije umuntu, nanjye hari uwanyinjije, ngira ngo nuko nguko bimeze. Iyo ushaka rero kubireba nanone kureba ibyo bintu bigiye bitandukanye, turongera twinyurire kuri utu turongo dutatu. Hanyuma tunyandiko tugiye tuba turi ahangaha twose dufite buri kimwe cyose tugenda tuvuga nk'uko muri Network tugenda tubona uko bimeze. Rero ugomba gusura account zawe zose kugira ngo ujye usobanukirwa kandi umenye icyo baba bashaka kukubwira. Reka wenda duhere kuri transaction history. Urabona ko muri transaction history urabona ko harimo ibingibi byo
byo ma transaction n'ama history nyine yabyo, ibyo ngibyo ni kimwe. Hanyuma twongere turebe ku bindi bikurikiraho. Ibindi bikurikiraho ubwo ni KYC. Dore ngiyi KYC, urabona yuko KYC ahangaha urabona ko narayipashije, biragaragara yabaye verification completed. Hanyuma tugasubira inyuma tukareba kuri ahangaha ni bya bindi by'ama reward. Reka twirebere MinePen. Ahangaha barakwereka uburyo bw'ama base rate yayo, uri kuyireba base rate yayo ni iyi ngiyi. Hanyuma boosters yayo ni iyi ngiyi muri Pi Network murabizi. Hanyuma iyi ni ama reward muri Pi Network, ibi ngibi ndibwira ko mubimenyereye. Hanyuma ibyo byose ngira ngo murabizi. Hanyuma iyi ni ya boosters n'ubundi batwerekaga hariya hejuru, aya ni ama reward. Hanyuma referral team, abarefero bawe, umurefero umwe umufiteho 0.25 egari 0.50. urabona ni ibintu baba bagenda bakwereka kandi ukabona ko bimeze sawa rwose, byose uhita ubibona uko byakabaye. Hanyuma your team ni ukuvuga ahangaha barakwereka timu yawe. Uyu ni umuntu, aha barakwereka uyu wo hejuru ni uwanyinjije, uyu nguyu wo hejuru ni uwanyinjije. Hanyuma uyu nguyu nawe ni uwo ninjije, wanyinjireho akinjira kuri invitation code yanjye yitwa umutahira. Iyi invitation code yitwa umutahira ariyo ngiye kuza gupestinga muri description cyangwa se muri comment, kugira ngo nushaka kwinjira uze kudownloadinga application cyangwa se winjire kuri iyi invitation code, hanyuma ufungura account ya CPN nawe ubashe kumininga. Hanyuma kugira ngo uze kubikora neza, ikintu ngiye gukora ubwo ngiye guhita nkopiya, kimwe nuko nawe ushobora kuza gukopiya kugira ngo ubashe kuza gutanga iyi link yawe igizwe na bibinyandiko byo muri iri koranabuhanga, ariko hakaba harimo na invitation code yawe uri buze gukora. Gufungura account ya CPN ntabwo bigoye, biroroshye, ni ibintu ushobora gukora mu minota mikeya cyane, nta bintu byinshi bakubaza, biroroshye cyane. Na KYC yayo iroroshye, ntikubaza indangamuntu, ntikubaza ikintu icyo ari cyo cyose, nakubwiye uko ikorwa. Hanyuma reka ubwo mpite nka copy akangaka, copy byabaye bya copy byabaye murabireba. Hanyuma ubwo ngubwo ikiraza kuba gisigaye nuko nimara kwa uploadinga ndahita nshyira muri description iyi link, hanyuma ndaza kuyishyira no muri comment nyipininge kugira ngo nushaka kwinjira winjire ukoresheje umutahira, hanyuma uze kuza dusangire CPN. Hanyuma ikindi wenda nshobora kubabwira, turajya kumbanziriza mushinga y'iki kiboro cyitwa CPN, hanyuma turebe nacyo uko kimeze. Aha barakubwira about us, ibindi kuri bo nyine ushobora kwinjiramo ukabisoma ibi byose uko byakabaye, ntago ari byinshi. Reba aka gapaje nawe ukuntu kangana, mu gihe muri Pi Network harimo ibintu reba ukaba wagira ubunebwe. Ibi uramutse unabitranslatinze ni nk'ako kanya, ni iminota mike gusobanukirwa amakuru ya CPN yose uko yakabaye, ni iminota mike. Ikindi ni roadmap uri kuyireba ahangaha rwose. Roadmap ya CPN ni ngufi cyane ku buryo ntago ari ibintu bigoye cyane rwose. Nawe reba ukuntu kareshya akangaka, nawe ugatranslatinze. Nabigishije uko bakora translator ukoresheje Google, hanyuma ugahita umenya icyo bashaka kukubwira muri iyi CPN Network. Aha rero barakubwira CPN Network roadmap, bakagura CPN Network has 3 phase roadmap. It might change depending on the project development. Barakubwira ko iyi CPN ifite phase eshatu zonyine. Phase ya mbere ahangaha urahareba hano hejuru, barakubwira ahangaha iyi ngiyi ni phase ya mbere.
Faze ya mbere ni app and community building, ni uburyo bwo gukora community, kubaka nyine, kubaka ni nko kubaka ishyirahamwe cyangwa se kubaka umuryango w'abantu bakora iyi mining ya CPN. Hanyuma icyo ni kimwe, tukahita tuzamuka tukujya kuri faze ya kabiri. Faze ya kabiri ubwo aha ni muri iki gihe cy'uyu mwaka 2024 cyangwa se igihe yatangiriye sinkizi. Hanyuma tukaza tukajya kuri faze ya kabiri. Faze ya kabiri rero ikaba itubwira ngo ngwiki. Faze ya kabiri iratubwira ngo faze ya kabiri iravuga iti, reka turebe. Faze ya kabiri iravuga ngo CPN token distribution muri 2025. Ibi byose bya distribution bikaba bigomba kuba byuzuzwa cyangwa bitunganywa muri 2025. Noneho faze ya gatatu niho batubwira mainnet. Faze ya gatatu baratubwira ibigendanye na mainnet, ni open mainnet ya CPN nyine ko yo izaba iteganyijwe muri 2026. Ahangaho ni ibintu nawe wakwirebera, ahangaha biragaragara. Faze ya gatatu izaba ari ibigendanye na mainnet ya CPN, ishobora kuzaba muri 2026 ahangaha nk'uko roadmap ibitubwiye. Ngaye nguko rero ubonye uburyo aka ka CPN kubatse mu buryo buciritse cyane ukurikije izindi cryptocurrency tuzi. Iyo tuzi cyane ni Pi Network kuko niyo tumininga, hanyuma bagiye bamininga izindi cryptocurrency zigiye zitandukanye harimo Bitcoin muzi uburyo yubatse, ikorwa mu buryo butandukanye cyane n'ubwa Pi Network. Pi Network rero yo ikaba yaraje gukora ikosora ku zindi cryptocurrency zagiye zigaragara ku ruhando mpuzamahanga, ariko ntizikemure ibibazo bya rubanda rugufi ku buryo bwiza. Iyi rero akaba ariyo ije gukemura ibyo bibazo byose. Reka rero iyi CPN niba ushaka kuyijoining ukayimininga, ni karibu wakwinjira ukayimininga, ariko udafite ubushake bwo kuyimininga wayihorera ukigumira kuri Pi Network, hatagira ibintu bikujagaraza hanyuma ukaba wananiza ubwonko bwawe, kandi Pi Network ari umuti. Reka rero n'iyi CPN niba wumva ubohotse ufite ubushake rwose winjiremo ubikore nk'uko buri wese ufite ubushake bwo kwinjiramo akabikora ashobora kubikora. Reka rero mbashimire kandi mbifurize amahoro y'Imana. Utarakora subscribe kuri channel yacu Umutahira TV, ntacyo byagutwara kudufasha ugakora subscribe kuri utu tuntu tw'udukumwe twose, ugakandaho ugakora like, yaba ari muri comment cyangwa se ahangaha kuri iyi dashboard aho uzabona aka kantu k'agakumwe rwose jya ukandaho, kuko ni bimwe mu bintu bidutera akanyabugabo, bikadutera courage, bigatuma dukora cyane kugira ngo namwe mubone ibyo tugomba kubaha no kubagezaho kugira ngo mumenye uko mukoresha iri koranabuhanga. Akandi kantu nari nibagiye kubabwira kuri CPN, hari ahantu batubwira ibigendanye n'iri koranabuhanga, ako ngako ndaza kugashyira muri commentaire, katubwira ibintu bigendanye na Web3. Hari icyo bavuga ku bigendanye na Web3, batubwira ko bari kugerageza kugira ngo bave muri Web2 bagana muri Web3, ariko nabo bahagaze neza. Nabo bari kutubwira ko ngo bari gukoresha imbaraga nyinshi, bakatubwira ko ari itsinda ry'abantu biyemeje gukora iyi app ya CPN kugira ngo igirire umumaro abantu. Hanyuma rero reka nkomeze mbashimire kandi mbifurize amahoro y'Imana. Bye bye.